Kabaye. Cya mushiki wanjye ngiye kujya yajya kuzerera, akaza akanzanaho ibintu byo kuvuga ngo ngewe ngo iriya sambu ntazayigeramo. Njye niyo mama yarapfuye, ari kuvuga ati: "Eri gakure, gakure iriya sambu uzagire." Ngewe ibyo kuza ari kuvuga ngo ngewe ngo isambu ngo ntuzayigeremo, ndamutsindamo. Kandi bwari cyo mu kanya ubwo cyavuye, sinzi iyo cyagiye, ngo niba ari ibya bigi, niba ari ibya pasi, ni ibiki, ariko arambona. Jesus is Lord. No, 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 no. Yewe, iyo gakuru ndamutsinda ahangaha ngo burya ni munini, ariko se namukubita nera, ariko ndamuterura, ndamuterura. Iwacu nta muntu wigeze wiyahura, iwanyu bariyahuye se? Hey! I hear me. 70 years old man. Wiriwe cyangwa ntabwo wiriwe? Uvuye kuzerera, uvuye kuzerera, njyewe uri kuza unansuhuza. Apostle, we have this. Ubundi hari ibiryo byagiye. Njyewe maze rero njye nize n'igitekerezo meri, uribuka ibintu yasize avuze? Yaravuze ngo kuriya murima yuhugera ngo uzareba. Byanditse. Kuriya murima, njyewe nabitekerezo, mbona kwirirwa uri kuzerera muri ayo mabiti yawe, niba ari n'ibiki muja uvayo uhaze wapi, n'ubwo rudigi uba wahaze wapakiyemo ibintu. Kuriya murima kwanza nta kuwushikamo, nta Ushingiye kuwushikamo. kuki? Ugaba igipapuro meri yanditse kwanza kirano hirya, njyewe urwindi. Cyanditseho. Uyoboye ko yavuze se gashuri, guriya murima ndawugushinze, mushiki wawe uzamugenere. Ungenera nkandi, ariko wowe ubonaga wangenera. Harimo amabuye atanu. Ubonaga Nta buye wangenera. nguhaye, nta buye nguhaye. Ubonaga wangenera. Njye nawe, njyewe sinitaye ngo ndi muto, ndi mukuru, guriya murima ninjye kuwunyara hazemo n'abayobozi. Ubuhungu si barabura. I don't want peace. Nakubibura. I want problems always. Ahubwo njyewe wangeza amabi. 70 years old man. Njyewe nahamagara njyewe abayobozi. Genda uhamagare. Byaranyishe. Bahamagare. Nta n'ibuye nzakuba nshaka uzamwongera uzangwa. Kwanza ndekura nkubwire nyina. Aka kantu kaje kari kugaragara. Ah, ni mwa taha nawe iwanyu gisheni wanyu. Kuko nibyo ntabwo Ntabwo ari wowe uramweje ngo naza nkubite ngenga ndetse kuri ya sambu bambwiye ngo nsenga. Kabaye. Iyi ngora atari wowe urabira n'ikoti yange, igifungo cyangwa cya kindi mbere yambwiye ngo nicyo kizandinda kugira ngo njye ndagira. Abantu bawe nibo bagufata. Njyewe maze ngubwire, njyewe ntanakwereka njyewe. Iwacu nta muntu wigeze Njyewe ndi kuvuga nta n'ibuye ndi buri muhe, njyewe nta n'ibuye. No, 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 no. Nikateka ko nta n'umurimo. Gusa uko muvanye mu mabidi. Amapeti se none ubwo nawe gutera amahane. Njyewe utagira ngo ni munini, njye nzamwicira no mu buriri kwanza njyewe. Problems always. Nibyo ni uruntu runini ruba rwahaza imiceri. No, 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 no. Kumva rero wa muhungu, shaka ibintu wabyoroganiza bakarika abantu bagabana kure. Nakubwiye ko nshaka guhinga, nakubwiye ko nshaka guhinga n'ibitunguru. Uragabana wandikane. Iwacu nta muntu wigeze wiyahura. Uricana. Nongeye nariye noneho. Uricana akajya umuriro nawe. Ubwo nakunze kujya mu mudugudu, ndi mudugudu. Wongeye wariye, ariko iri kuribwa ni iki? Kabaye. Wariye. Hari ubwo leta igiti imyenda. Nyine hano hari kuri Nata mudugu, reba n'ukuntu yagizanga yanyu. Jesus is Lord. Mwegere hirya, mwegere ukunoneka yagizanga. Ujye se wicara mu maguru yawe. Icara aha. Ariko mwagiye Ushaka kwicara. Mwagiye naguhamagariza umutekano kaza. Umutekano nawe nta mwaku yari hafi kuza. Rero njyawe. Njye namubwiye ko Nawe wareka ibintu ukabireka bikagenda mu bintu. Ziba. Aka kanya nahamagara daso zikava ku murenge zikaza zikabatwara. Yewe udahamagara. Abo badasobanura badukiranure. Udahamagara inuza ngo nje baje bayijyane nje. Nje Agira hirya, agira hirya, agira hirya. Mwicarane. Are you sure? Yewe muhamagara abaturage bumva ikibazo cyanjye. Jewe mbwira yigi. Yaraza ngo iby'imirima ngo ntabwo nzawukandagiramo ngo amabuye ngo ntabwo Ako kanyu iki imirimo. Iby'imirima. Narata mutuku nanumvise ngashaka ngo kubihereza ngo hari umukobwa bari baratera ngo bagahingamo ibitunguru. None si ikibazo ngende kumubwira. Naha. Areke tubasure kuko ababyeyi basize Oya baravuze ngo gashuhe gashuhe uyu murima wose uko gungana uzari uzamugena ngereyo guteka cyane itakaja mu mabidi navuze nanibuye ndi Ninde hasi kubera iki ndi ubyibushye nje nkabagutyaze. Nose niba ujyana umururumba mbizire. Ingorata. Mwebwe mwese ndi kubona muremerewe. Hamagara abaturage babigemo na dasaze. Mutekano. Maze urebe ko urebe ko Nta kibazo cyanjye bazana n'umukobwa uguhamagara. Urebe ko baravuze ngo ninzajya neza njyewe Ariko no nshaka no kuzaza umugore. Amarira oya ni amarira y'ingona ntabwo. Umugore rero ufite amayinite. Amayinite ndayafite. Kandeba hamagara mutekano ace mu bantu bose. Kagame umutekano wawe. Ntamukikiza agasambo niyo mpamvu katabyibuha. Ayima. Hajya bahamagara gute? Akira muvugishe namuhamagara. Umudugudu nawe ni ikigoyi. No, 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 no. Babifata gute se kandi? Fata nka gute ntari. Ego wa telefoni niko hiyo nitokoza mutekano we. Oya agira gute. Mutekano bazane bose ubwire umugozi abacemo bose abazane bose bose Babazane bose bose bose. Abazane bagijyana arasa ino tambu yose ndayijyana bikahita kino nikubitira. Kiranazimye. Ndazanamo umugore ningemo inyanya n'inzu nziyange ntabwo ibintu azajya kwangara. Hello. Yego bose bose ubazane bose bose bose. Nayo amatura ndayigura. Ariko bose agiye kubazana ariko yego ko bamaze kubona sibyo. Bamaze kukunegera ishuri. Bande undi ni nakunegera. Bajya no mu mabidi mu bintu. Uri kujya muri bidi ni icyaha. Bijya n'ibi. Muri Wowe tate. kutajyayo. Bijya n'ibi. Muri tate tate baba bagiye muri Oya ni muri pati ni muri pati. Tate pati. Pati. Ni I want problems always. Baje njyewe ishyamba nurayijana ngenda naguterura n'imbere y'abaturage ngewe ngo umene ku isima. Kurira si bivuze iki? Ngewe kambe ngiye no kugira ndaje. Ubutabera bwabuciye mu mutwe. Ngewe urabona ngewe wandenza Abaturage amaso. bazabikemure mwigire ikibazo. Ngewe nta. Wicare wicara uteka zana igikapu cyawe. Kuntegekesha ze kugira ntsindwe. Bahita bakwambika amapingu. Maranyambika amapingu wenda kwa mugani gura mutipe bane ishima ndaje kunshinja. No, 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 no. Ariko njyewe ntabwo namenye icyabaye. Ushobora kujya kuririmba aka kanya ntaguhiye. Ese muteka kweki wiyemeje kuyobora ibi? Bo tuje mu kibazo cy'aba bashiki bacu na ba musaza wacu. Ukuntu byagenze rero. Yankubise. Ariko ntabwo wumva. Bo, ukuntu byagenze, uyu nguyu yakubise uyu nguyu nimba, ariko ndi kubona Wankubise ntabwo. Ariko se mwebwe uko muri kubibona, uyu n'uyu wakubita undi neza? Uyu nguyu yakwica kari akagabo. Uyu nguyu yamukubita pe. Nk'uko mubizi rero, bagize ikibazo nyine bikurikiye kuri mama wabo nyine, bari baba bonyine. Bo ubwo rero barampamagaye telefone ngo bari kurwana, kandi koko zaza umwe yafashe undi hano, undi yafashe undi hano. Bati yamvunye. Bari kurwana. Uyu mukobwa niwe umpamagaye, arambwira ati byacitse. Kandi kuko muri kubibona, okay. Mudugu, rega nuriya mugabo we ntabwo yoroshe. Kabaye. Ahubwo uriya mukobwa yakubiswe. Uyu ni umukobwa. Bamukubise. Ariko mwese tugiye gutangira tubabaze, turucure urubanza, tumenye uwatsinze. Gusa ngo bari kurwanira imirima yo basize. Nyine rero barawunsigiye ngo nzawucunge, murumva ukuntu ikibazo kimeze. Reka Bazana urupapuro basize rw'ibyanditse. umurima nk'uko umurima Cacaka, kumeze cacaka hariya. Baravuga ati uzawucunge, njye nta n'ibuye ndamuha. Carari. Mwese muceceke, urongera kuvuga muteka uhita usohora hanze. Okay. Abaturage mwese murahari, hagiye guhaguruka buri muntu wese atubwire ukuntu biragenda. Bavuge bicaye, bagwamuka se bariya, ubundi ntabwo Wovuga ngo byakunda. Turatangira kuri ibyo. Mutangire kuri uyu he uyu. Ngo tangira wowe, ukurikije uko byagenze turabigenza gute? Ko byumvise barwanye. Ubwo ndabona nk'umuntu nyine nk'uwakubise ari uyu muhungu. Ngo ratameze. Uyu mukobwa yakubise uyu muhungu. Wabibonye se? Nabibonye. Wabibonye? Nkurikije uburyo Basi wakuriki wagendera ku magambo. Nagendera ku magambo. Kuki se atari wowe wankubise? Ni urusaku ufite Rekera. rwonyine rugaragaza yuko Yego, ceceka, ceceka. Bati ntabwo rwumvaga. Uriya yaravuze ngo uyu nguyu yakubiswe, sibyo? Aha undi. Mudugu, muri kubesha. Muri kubesha. Uje murareba uriya mugabo, murebe n'uyu mukobwa uri mu karangane ninde? Ni uyu nguyu. Reka, reka, mudugu. Ata nawe kuvanaho kiriya gihwera Umukobwa we. ari kurengana, ari kurengana. Nta ruswa ziri kuza. Uzanyemo ruswa. Ari kurengana, ari kurengana. Wowe waduda we, waduza we. Ruswa naje ziri kuzamo. Muteka, urabona kiriya kintu? Ntabwo mvuze ruswa ariko. Wowe muri Nicyo cyatuma udatsinda urubanza. Aye, mite. Uwo uyu nguyu yaravuze ngo uyu mukobwa Ari yarengana. kurengana. Uyu nguyu yaravuga ngo uyu nguyu yarengana. Abo babaye babiri. Haguruka nawe utubwire ukuntu biri bugende. Uriya muhungu n'uriya mukobwa si wowe uri kubibona utera. How do we have this? Bari kukubaza. Iwacu nta muntu wigeze Uriya Sinarenganye rata. Turashize noneho. Nta n'ubwenge. Uri kubibona utera. Uri ikimara. Wagira ngo ntabwo cyari gihari neza. Uyu uri ikimara. Uriya mukobwa yakubise uriya muhungu. Uriya aravuze ngo uriya uyu mukobwa bamukubise, ariko byavuye kuri wajya ntagitekereza. Umva, aha wowe. Mwumvisha abayobozi. Wowe haguruka utubwire ukuntu nako icara wicaye. Ukuntu bimeze, njye ndi kubona uriya mukobwa ari kurengana. Kabaye. Ubwo uravuze ngo uyu muhungu yakubise uno Yakubise uyu mukobwa. mukobwa. Ubu umaze kubona batatu. Uyu nguyu, uyu ni babiri, uyu ni babiri. Bose ni babiri. Bose ni babiri. Mwese muri kunganya he ye muhu, haguruka utubwire nawe ukuntu haguruka mu mudugudu cyangwa uri mutekano. Ikibazo, njyewe uno mukobwa niwe wakubise, kuko nigeze no kumusanga hepfo mu nsina yamwihindukanye, yamunize, yamwicayeho. None ni gute ko yavuga ngo ntabwo ariwe wamukubise? Ubu inkoko yakubita ratina. Mu nsina hepfo ni njyewe watabaye n'icyo gihe. Muteka kucyo. Yamwihindukanye. Ntabwo narembeye. Uzi ko ntabwo nawe aka kanya. Ko natababwiye, uno mukobwa yaranshamuje, arambwira ngo nceceke bikiri banga. Ubwo ntabwo mbeshye. Ntabwo Watanze mbeshye. ruswa. Ntabwo mbeshye umudugudu. Tugiye aho undi nawe tubwire. Uyu nguyu nawe aravuze ngo uyu muhungu yarenganye. Umuhungu amaze kugira abantu batatu, uyu nguyu afite babiri. Nawe tubwire. Uno mukobwa ari kurengana. Kuko uriya muhungu ashaka kwiharira imitungo yose. Sinari kuzaguteta yawe ino sambu tukayizamo, none ubikiraniye nabi. Aye, yawe. Oya, uno mukobwa ari kurengana ahubwo nk'abayobozi murebe ukuntu mubijyamo. Bose babiranye. Umukobwa ararengana. Ahubwo se mudugu, wowe uri Ariko kureba se ninde hari uri ikindi kurengana? kimenyetso wenda cyaba cyerekana ko rwose kuko aba bantu koko ni Ariko hari umwana waje uri kumuruza yangezeho. Ndi kubona nayo. Wafatanye se wari uhari? Uvuga cyane bumve. Nyine nanjye yawuno yakaba kuvuga ko yankubize ntari kureba. Wari uri kutureba se? Ubundi uno muntu agira umutekano, uno muntu yarenganyije. Yarenganye kubona. Oya, ariko muri gushingira kuki? Ntabwo nawe gutanga ruswa muri kuvugira nkandi. Oya, mutekano ntabwo yafasha muri uru rubanza. Kubera iki? Oya, ntabwo yabifashamo. None ntabwo tuba. Oya, mwese oya bose ndi kubona batsindakuranye. Kabaye. Turaruca neza rero ko turareba. Jewe ndi kumva bose bakwiyunga n'ubundi ibintu byarangiye. Ntibiyunge. Uyu nguyu ari mu makosa, n'uyu ari mu makosa, watsinze n'uyu yatsinze, mwese mwanze. Nta bwenge mugiraga, ninjye watsinze. Gusa mwese kuko mwatsindaguranye, icyo mbasabye ni ukugira amahoro gusa. Bwava hese. Guteka afashe. Bwava hese aho wagaburiye. So bitangiye. So bitangiye. Uzi ukumva ari kuvuga ngo araniga nijoro. Ngaho nyumvira Suzi uramunguza rworoshye. Tugiye kubitekerezaho tuzanabunze. Turebe umwanzuro turi bufate. Ndebera ngo bategereje ngabunzi. Wenda reka tubangaho, reka dutegereze abo bunzi wenda baraza. Ngo batsindaguye bisobanura iki? Cyangwa yaje yanyweye? Musigare amahoro ngenda atashye nyine. Kabaye. Reka twigendere ngaho mubaye. Tugahuze mugoroba nyine. Nibuze tugiye muri.